Ndano nkubwire. Muri make wumva ari nde ukeneye kumva ayo magambo? Hold up. Wowe ufite ibyo ukora se ko yigunga karitsiye yose nka roho, nabyo biba ari akazi. Mbona akazi kawe ugahagaritse, komeza ubungere. Manwe, ndagira ngo nkwihane cyagihe ibyo nakubwiye ntabwo ubyibuka, ntabwo mbyibuka. Cyagihe turi munsi y'ikivoka cyo kwa Korodi, ntabwo ubyibuka ibyo nakubwiye. Wawu, iba gupura n'igitanu ndayishyura gatanye ku muntu wakigorye, ntabwo ni mu mishinyiko nawe kubwa se kuri gushinyika uri mu muhanda uvuga ikigoryi watanesha umutwe nkaguhonda ugataha uborogera abawe. Ibeshya ubigerageze se nkwereke icyo imbwa yaboneye ku iriba. Imbwa ushatse kuvuga aho ngaho ninde se? Game over. Imba nyoko yaba imbwa, ubwo ni nyoko. Ubu nahonda umuntu ngo mudugudu ngo arance amafaranga ngo nenderanyije.